Guys, bakunzi ba Gaju, amahoro y'Imana abe muri mwe. Hari umuntu umbwiye ngo nawe kandi muhorane. Hari umuntu umaze iminsi ambwira ngo ese ngo Gaju, ngo ko ngo mu turere tumwe na tumwe tw'igihugu ngo izuba ngo ryaracanye pe, ngo riraka koko, ngo ku buryo ngo nk'abahinzi bagiye batumiza ngo inyongeramusaruro, ngo abantu babanje gutanguranwa ngo bagahinga mbere, ngo ibigori ngo byahise ngo byuma, ngo nta n'uwanamenya na gato ngo ko ngo ari ahantu ngo bigeze banahinga. Ariko si uko koko, wowe kubera icyo akavura kagwa ari gake ugahita utangura ngo ukajya guhinga, wazajya witonda ugahingira rimwe n'abandi, wenda nyine akavura gatangiye kuboneka. Ubwo wowe uba wumva udashaka kuduteza inzara koko? Abantu bo kuri Gaju Comedy rwose pe, mujye mwihangana, imvura niboneka mube aribwo muhinga. Sawa, mukomeze mukore like, share na comment.